Akabaho abanyarwanda abanyarwandakazi bakunzi ba shene yacu Kabeho Kanyarwanda, one people one revolution. Murakabaho abasanzwe badukurikirana, murakabaho abashyashya bafashe abonoma muri iyi minsi. Karibu hano ku rubuga rwa revolution rwa débat révolutionnaire, murakaza neza. Hanyuma abandi namwe mutari mwafata abonoma, nabasaba gufata abonoma niba mukunda ishene. Hanyuma buri video muhere kuri iyi, niba muyikunze mushyireho igikumwe, munakande kuri ya nzogera nk'uko bivuga, kugira ngo muzajye mubona ibiganiro byacu igihe cyose tubihitishije. Ndasuhuza rero abanyarwanda bo mu Rwanda rwa Gasabo nk'uko bisanzwe, nkasuhuza n'abanyarwanda bo mu Rwanda rwo hanze. Uko bisanzwe mbohereje umutima w'urukundo, mbohereje n'ubushyuhe bwa hano, cyane cyane ku bafite ubushyuhe bwo ku mubiri n'ubwo ku mutima, aho muri hirya no ubukonje bwo ku mubiri n'ubwo ku mutima, aho muri hirya hose ku isi. Abari mu Rwanda cyane cyane n'abo mu bihugu bya Afurika bitateye imbere, ndabihanganisha kubera ikibazo cya corona, kuko twakekaga yuko kigenda kiba maîtrisé, ariko tubona ko bishobora kuzaba twibanire. Tujya tubihanganishe ku ngaruka bibagiraho, zaba iz'ubuzima, kurwara, cyangwa ku ngaruka ibyemezo bigamije kuyikumira no kuyirwanya bibagiraho, ingaruka z'ubukungu cyane cyane, n'ingaruka sociale nko kugira za angoisse, anxiété, bya bindi bigabanya immunité yanyu, bigatuma nyine mwarwara kandi wenda mutagombaga no kurwara. Muri urwo rwego ndagira ngo nishimire cyane la solidarité communautaire iri hagati, mbese diaspora igirira abantu bari hariya mu Rwanda no mu bihugu bya Afurika. Ndavuga diaspora yo mu bihugu bikize, kuko njye nemeza kubera ko za solidarité gouvernementale muri ya bihugu ziba ziri weak, ziri faible, bitewe n'ubushobozi buke ndetse n'ubushake buke bw'abayobozi. Nemeza ko hataba diaspora ibintu biba byarabaye bibi cyane. Turabafasha uko dushoboye kabisa, ni byiza, kandi ndagira ngo nshimire diaspora binakomeze. Ibyo nabyo vraiment njye byarantunguye, ya solidarité ya diaspora, ingufu zayo ni ibintu biri revolutionnaire cyane, ndabyankuraje rero cyane. Ikindi kintu cyantangaje nacyo kiri revolutionnaire ni solidarité, nakwita solidarité dans la lutte révolutionnaire, mu kurwana intambara ya politike y'impinduramatwara. Solidarité isigaye iri hagati ya diaspora rwandaise n'abari mu Rwanda. Ni ibintu bidasanzwe. Tugiye tubona
nkaza abantu bari mu Rwanda b'abamilitant bari muri interaction n'abantu bari hanze b'abamilitant, gashanje ibitekerezo. Hari abari mu Rwanda biterivona ku maradiyo ari hanze, hari hanze abamilitant biterivona ku maradiyo n'amateleviziyo ari mu Rwanda. Hari za échange ku buryo ubona iyo synergie irimo ituma mu Rwanda la lutte révolutionnaire mu mahoro nta bintu by'intugunda irimo igenda itera imbere ngira ngo zasinye mwarazibonye. Ibyo bintu ngiye birashimisha cyane, c'est révolutionnaire. Ni nayo mpamvu mboneho umwanya uyu munsi igenda imbere yanyu gusaba abantu bari mu Rwanda yuko badufasha twe turi hanze. Murabyumva muri iki gihe sinzi uburyo mwadufasha, niba ari mu bitekerezo, niba ari ntabwo, ariko ubwo twabireba. Ariko rero mudufashe turabatabaza twebwe abarevolutionneri ba hano hanze, kuko ubundi musanzwe mukunda kuvuga ngo abo hanze ni mudutabare, mudufashe kurwanya igitugu hano, tumerewe nabi etc. Burya rero ntabwo muba muzi ibyo turimo natwe hano turi mu gitugu natwe. Muri leta y'aho ngaho muri mu gitugu, murimo mugenda, mbona bigenda munyeganyeza, natwe tubafashemo kubera education politique tubaha etc. Ariko hano dufite leta mu buhungiro na galaxie y'amashyaka hano, byo bita opposition nyarwanda hanze, ifite igitugu giteye ubwoba. Aho mwebwe aho ngaho bwo binabuja binyeganyega hano gato, hano ho biracika, tumerewe nabi, tumerewe dutabare. Hano nta freedom of speech dufite muri communauté ya opposition nyarwanda, biteye ubwoba. Nk'ubu mwarabyuse ngenda batabaza, mwumvise ko muri iyi minsi, ubwo nyine ndabigarukaho, nicyo kiganiro nshaka gukora uyu munsi, igice cya mbere. Muri iyi minsi hari texte nanditse mu rurimi rw'igifaransa ihaneje amande cyane, ngo kubera ko hari umuntu w'umunyapolitike, perezida wacu wo mu buhungiro, naba ngo narubahutse, ngo naramutinyutse nkagira ikintu muvugaho, hahita haba deshenoma iteye ubwoba, bamerewe nabi. Umerewe nabi, hari ibintu biteye ubwoba hano bya menace, ibitutsi kuri internet, biteye ubwoba, ngira ngo mwarabibonye, bigamije nyine kumbuza kwexprima uburenganzira bwanjye bwo kuvuga icyo ntekereza, nkabivuga mu buryo mbitekereza. Hano ntabwo kandi ari byo gusa, hano muri opposition dufite abalideri bafite igitugu giteye ubwoba, kijya kumera nk'uwo nguwo muri kumwe aho ngaho Paul Kagame. Nk'ubu ngubu hano kuva kera, nuko ngiye ari ngiye ubwa mbere ubivuze, cyangwa se abandi barabitama bavuga mu matamatama, birabujijwe kugira icyo uvuga kuri Twagiramungu Faustin. Nigeze kujya mwandikaho twa article
najya kubona nkabona abantu barantutse ngo nunanga abaparime hutu nguriya ngo ni inyenzi, hakaza ibinyamakuru byo munsi y'ameza muri za kanivo byitwa doroke bikanyandagaza, ibintu bigacika bagakora leshaje, ngo kubera ko nakrititse ikintu twajyamo Faustin aba yavuze, ngiye mbona nk'umwanaliste politique umusitwaye wo muri leta yo mu buhungiro, numva nagira icyo mbivuga nk'umuntu uwo Twagiramungu ashaka kuzayobora bigacika. Wagira icyo uvuga ku witwa Nyamusatura, dusigaye tunatinya tubatsinda, ntabwo dutinya amazina yabo bitewe n'ubwoba no kuba wenda igihugu utasamuye ukavuga uti birantekera. Uwitwa Nyamusatura nyine umujenali wo mu shyaka ryitwa RNC, wamukomoza wenda uvuze uti mwakajya imbana mwe, uriya muntu nabonye Judy Levar ibyo yavuze yakoze muri giti, bagahaguruka induru zikavuga, abitwa bita abademokarate banuza abanamuhanga kasi muri Baryankuna bagahaguruka bati uvuze Nyamwasa uvuze Nyamusatura ntabwo abari inyenzi, ntabwo barwanya Kagame, ntabwo barwanya FPR, abatwihishemo, nta muntu uvuga ngo Twagiramungu, ntawe uvuga Nyamusatura, ngo uvuze Jean Marie Vianney Ndagije donc ngo biteye uko bakakwanjama bakumera nabi bakagushyira mu kato n'ahantu ushobora gusaba amazi. Hano dufite ibibazo, si ikintu mwatumarira abo mu Rwanda muri solidarité lutte révolutionnaire singizi dufite ingorane ahangaha. Wavute harese muri Bridge Builders n'iki ko Ndagije tubona muri conference de presse yemvective abanyamakuru bafite igitugu kirusha cyo muri za conference de presse za Kagame, bati ni biki, bati uvuze ati no ni c'est pas possible, uri inyenzi, bati ishanu nta muntu uvuga umuntu undi wo muri opposition bigacika. Hano dufite ingorane, ntabyumva, dufite ibibazo. Uyu rero witwa Padiri Nahimana nyine we, ariko si we wenyine, aba bose bafite za brigade, urabona za brigade zishinzwe kujya kuri internet zigahashya abantu bashobora kugira ikintu bakritikaho, bakaguhashya bakagutuka bakakwandagaza bakakubeshya ibintu kuri umujura, ko ujye Dubai, ko wibye, ko wasamba, ko wanyaye mu muhanda, ko wasambanije imbwa, ko waryamanye n'injangwe, ko bazana bakagira na zamena siko bazakumena agahanga tusa. Terrorisme virtuel. Nk'uyu Padiri Nahimana, ubwo n'abandi nyine bazifite, abo Twagiramungu nabo bose barazifite. Nk'uyu Padiri Nahimana we afite brigade iteye ubwoba, nabibonye muri iki gihe nyine mwanditseho kano ka article, sinayo nakanditseho, nuko gusa namuvuze lingisha ndaza kubigarukaho 30 20 nako hari namvuze izina rye. Murabona iriya brigade Kagame yashyizeho yo kuri internet yo gutuka les opposants ba Ingabire n'abandi bantu bose kubitine hamwe bigarasha kujya gute, iyobowe n'umuntu witwa Tom Ndahiro, iya Nahimana uyu iyobowe n'umudamu witwa Mukankiko Sylvie. Mukankiko ni umunyankiko Sylvie, arabyumva muzamubona hariya kuri Facebook, kuri za groupe WhatsApp atuka umwishaje yibasiye na Ingabire nyine, kubera ko gusa Ingabire yavuze ati biriya by'urupfu rwa Kagame byaba ari igihuha, ibyo gusa arabyumva.
donc uwo ni uyiyoboye ariko ubundi muri za groupe WhatsApp hano hose kuri Facebook hari abantu banayimana bashinzwe gutuka abantu bose ngo bavuze ko Kagame yaba atarapfuye urabyumva bavuga bati se ko tatwereka ibimenyetso ko Kagame yapfuye uyu mudamu witwa Mukankiko Sylvie we rwose nk'ejo bundi we c'est grave yanditse kuri aka kartike yanditse yaranyendetse aranuka ibitutsi nashaka kuvuga none harangije avuga ati sibese ndamwumvishe ati cyokora niba icyati atumvise njya kwa kapenetensia kwa Padiri Nahimana urabyumva donc bene za penetensia nyine uyu mupadiri muzi ko hari umuntu uhita padiri ko yavuyemo yavuze ko yavuyemo ko agiye kurongora ajya kwikondera avuga ko agiye kurongora ubwacya mu gitondo tukabona yambaye ka kantu kana agasoma misa k'abapadiri bwacya akavuga politike agatukana tusa ibyo ngibyo ariko aracyatanga penetensia ku bantu b'igitsina gore urabyumva bene ya penetensia yo kuri karindwi kwa urabyumva kuri seti uburyo donc uyu mudamu Mukankiko nahoze abantu nyine bampaga pole wese mbaza ni sabe wiwe ni ibiki ni muntu ki bimeze bite bati uyu mudamu ngo aba muri Danemark ngo ari muri procedure yo gutandukana n'umugabo kubera za penetensia ajya gufata ari mu Faransa kwa padiri ibintu nk'ibyo donc ubwo urwo narwo padiri arusenya kubera ambiguïté yo ku padiri na politike kuvanga umenya ese uyu ni umupadiri ese uyu ni umunyapolitike habayeho cyane cyane muri za Amerika Latine abo bitaga ibyo bitaga la théologie de la libération yo muvoma murayizi byari abantu b'abapadiri n'abasenyeri n'iki byose babonaga akarengane muri za société zo muri Amerika Latine yazategwa n'ubitugu byabaga birabishyikiwe n'abanyamerika etc bahitamo gukora un combat révolutionnaire muri liturgie yabo urabyumva kuko bavugaga bati banze kwitwara nka kuriya eglise zo mu Rwanda zitwara zishyigikiye igitugu bakavuga bati twebwe message ya Yezu yari révolutionnaire batireka natwe tuyitisha ariko byabaga biri clair ntabwo yabaga ari umupadiri partisan washinze nk'ishyaka ushaka kuba president iki byose no bagara abapadiri bakiri mu gipadiri gusa batanga message révolutionnaire yo kurwanya akarengane ishingiye kuri message ya Yezu nta ambiguïté yabaga irimo urabyumva ibi rero by'uyu nguyu ni ibintu nubise escroquerie politique escroquerie religieuse escroquerie mystique n'ibyo ngibyo urabyumva cyokora attention quand même mine de rien reka hari message nshaka guha ntabwo ndi umutwe nko yanutse Thomas Nahimana mbese ndayimo nka perezida wacu wo mu buhungiro kuko nyine ategeka guverinoma mu buhungiro nubwo tutamutoye ariko hari n'abandi baperezida bagiye badutegeka tutarabatoye murabizi bagiye bakora za kudeta ibyo murabizi mbese aradutegeka ni perezida mu buhungiro sinjya mbona umukontesta
umva sha Thomas, ibyo byawe byo urimo byo gutanga za penitensiya ku bagore kandi utakipadiri tusa penitensiya zo kuri karindwi, ujye ukomeza ukore kuri umugabo nyine nta kibazo byo abagore bari konsantante sava, ariko nka perezida wo mu buhungiro hari ikintu ngiye kukubwira ngusabye kuko nutagikora nzagukora kudeta. Urabyumva sha? Uriya mugore baherutse kwerekana kuri Bwiza TV, abataribonye bazajya kugira iyo video ejo bundi, mu Rwanda w'iwanyu cyangwa wari mu cyaro, wacupiye uvuga ati padiri yaraje amapenitensiya kuri karindwi, tuba inshuti turakundana kuri seti n'iki byose, antera inda, umwana afite imyaka 16, ati muheruka icyo gihe. Wabonye kuri ya mugore bagiye nyine kumufilima, yaracupiye aba mu kazu gasize ibintu azi gafungishwa bene rya pata bagira gutya. Ntabwo ushobora gukomeza gushyira idarapo ari inyuma ngo wambaye kositimu karavati uvuye kuri perezida uvuga amadisikuru buke, noneho wambare kakantu ka hano ushyire Bikira Mariya inyuma hariya uvuga ivanjiri, utohereza nibura amayero 20, amayero 30 mu kwezi kuri uriya mudamu. Kuko cyane cyane muri ibihe bya covid urabibona, umva sha Thomas, muri gihe cya covid nibyo nazo mvuga bya diaspora, n'abantu tutazi bari hariya baratwandikira bakakubwira ibintu cy'ibyo kuva ari grave, ukamwohereza amayero 20, igikarito ugatera kimwe cya kabiri kumeza hariya. Nkanswe umugore wa penitensiya ya karindwi mukajyana n'umwana akaba agize imyaka 16. Ibyo ntabwo ushobora gukomeza gutyo, ko nta nubwo njye ukomeje gutyo, ntabwo njye nyine bazakora kudetari n'undi wazaza nk'iyagatera akaguhirika kuri guverinoma yawe. Bigahaga ubwo rero murabyumva, dufite ingorane zikomeye hano z'igitugu hano hanze kuri guverinoma y'ubuhungiro, mu mashyaka turapfukiranwe, nta freedom of speech. Ubu ufite ubwoba yuko bagushyira mu kato, yuko bakwandagaza, bakagusebya kuri internet, bagakora terrorisme virtuel. Dufite ubwoba, dufite ibibazo. Ahubwo ndetse ngengera n'Imana ko ndi hano mu gihugu cy'umwami, ko nk'umuntu witwa Karasira mwabonye ibintu byamubayeho, ko gusa yavuze ati ibyo padiri avuga hashobora kuba harimo ibintu bimeze nko guhangwaho, ko yaba ati kuko perezida tumubona hano ahita ariho tusa ikintu cyabo wese mukora propagande mediatique muri za rezo sosiyo, baramutuka bavuga, noneho bahita bamukorera embargo, bamukupira amazi n'umuriro, yuko y'amabati muri uko y'amabati bari bamwemereye y'amabati. Urabyumva? Y'amafaranga bari bakoze fundraising byari byageze peruka bigeze ku 800 by'amahero, ubwo wenda byari byanazamutse bahise bayahagarika. Karasira niwe bitemwanyeje, umuntu avuga ati amaze kunyoreje intica ntikize, ati cyo kora ndasaba imbabazi abakunda padiri n'Imana, arapfukama rwose numva binteye n'agahinda cyane, ati kuko ati ntabwo ari byo nashaka kuvuga, ibintu pathetic. Arabyumva nyenye Imana ko ndi hano ntabasabiriza ko nge nsaba umwami aha, bari kunyicisha inzara mukumva mukazantura gore ku muhanda napfa. Arabyumva
dufite ingorane sinzi niba Ingabire yagaruka ino agashyira un peu d'ordre muri ibi ariko hariya nabo muramukeneye simbizi ntabwo mbizi kabisa ya ariko mwabonye ko na witwa Gasana Didas umunyamakuru ahoze mu museso umunyamakuru kandi vraiment tuzi ko ari umunyamakuru serieux aherutse kuvugisha ukuri avuga ati uriya Kagame ni mwene wacu niki ati ejo bundi yagiye mu bukwe bwa mubyara wanjye padiri ati byo nuko ati bakorera Kigali muri Nyenzi ati muhimba ngo bajye mu bukwe bwa babyara banjye ubwo nawe ukamushyize kuruba nk'ibyo biri kukwita Inyenzi uri muri opposition no umunyamakuru rwitwa Mutware gutwara yikora utuntu twe twerekana tekinikoma yuko video yo kuri Barore nanuze ko byarukuri ati Mutware uriya ubwo yari Inyenzi kuki savuga ngo babuze mwaye ngo amafaranga ngo ni uyabagirira terrorisme igitugu byo bindi biteye ubwoba nta muntu ufite uburenganzira bwo kugira contradiction Jean Paul Turashimye nawe yerekanye listing y'ukuntu Kagame ibyo yakoze byose igihe padiri yabaga avuze abahanda hariya nk'inkotsa Kagame yapfuye ibintu byose Kagame yakoze arabyerekana nk'umuntu nk'umututsi uzi ibyo hariya umusirikare mwene wabo Kagame ibintu nk'ibyo ubizi ati ni Inyenzi uriya ibintu byo kubeshya barakorana kamagarikiranga itabaza donc bijya gutabaza ariko byari très important ikibazo ingaruka rero kuri iriya texte nanditse nanditse mu rurimi rw'igifaransa nayise Padre Nahimana ou l'éloge de la médiocrité de nos élites. Urumva itexte nanditse nkuko nsanzwe maze imyaka ibiri nandika amatexte menshi cyane mu gifaransa kuri ibintu by'u Rwanda. Ayo matexte ntabwo njya nsaba abantu ngo bayapubliye ngewe nyandika kuri telefone yanjye gutya ngize inspiration nkabyandika noneho nkabidistribua mu ziya contacte zanjye za WhatsApp kwa none abantu babibona afite ibinyamakuru za blog wako yabona article runaka iri relevant akayipubliye akanefuna nshobora kwicisha mwavuga ndi go ahead. Izo texte abakunda ururimi rw'igifaransa muzazibona kwa Gaspard Musabyimana blog, muzabibona kuri Echo d'Afrique zimwe, muzabibona kuri Do Rwanda ni zimwe, muzabibona ku kinyamakuru cyitwa blog yitwa Kanyarwanda ntabwo yitwa Kanyarwanda ntabwo yari yangiye sinzi ba nyirayo bacufata zimwe bakazicisha urabyumva. Iyi rero nayo nanditse muri urwo rwego ndagira ngo vraiment mbikuye ku mutima nisegure ku bantu iyi texte yagezeho wenda bitari ngombwa kwibageraho noneho kubera ko batazi style mbana yanditsemo bikaba bamwe byarabakomerekeje swati kuko batazi iyo style nandikamo cyangwa se kubera ko hari n'igifaransa nandika bavuga ngo nandika ngo igifaransa cy'Ubuganza ngo kiri compliqué simbizi wenda baba batubise nka ibyo nshaka kwandika kubera ko ari abanglophone cyangwa ari
kinyarwandofone cyangwa se ari abafrancofone ariko bavuga igifaransa kitari nka kiriya kwa voilà. Iriya texte style yayo nibyo bita billet d'humeur, kandi ni mungera mugacisha amaso muzabona ko byanditseho hejuru igihe cyose biba biriho yo Gaspard Republic habanditse ngo billet d'humeur de Sylvestre Nsengimana. Urumva nicyo cyaba cyanditse hejuru kugira abantu bamenye ko ari billet d'humeur justement. Nujya kwisoma umenye kuri gusoma billet d'humeur. Billet d'humeur rero niki muri make c'est un style éditorial, un style journalistique spécial, urabyumva. Burya muri journalisme cyangwa editorial hari icyo nakwita continuum, urabyumva ndabisobanura. Nuko afata hano kuri extreme gauche ahangangize gukabone extreme gauche, extreme left, noneho hano l'extreme droite right, sibyo. Hagati y'ibi byombi hari icyo nita continuum, ni nk'umurongo ubihuza byombi, d'accord, muri style. Ahangaha à l'extrême gauche hari icyo nakwita le politiquement correct. Urumva le style politiquement correct ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga wa muntu wandika, umunyamakuru cyangwa umweditorialiste cyangwa umwanaliste politique etc. wandika akagereza kwa politiquement correct, ni ukuvuga ngo yandika muri amagambo akajya ahitamo amagambo yacunze neza ko nta muntu akurikije audience afite, ko nta muntu bishobora kubangamira, nta muntu bishobora gusokwa, bisa amagambo ahisemo neza etc. akandika son article. Ndaba nk'urugero muri galaxie médiatique y'abanyarwanda, umuntu vraiment navuga ko represente yo le politiquement correct muri journalisme, ariko hari n'abandi unzi mbona vraiment natanga urugero ni nk'umunyamakuru witwa Jean Claude Murindahabi wo ku Rumuri. Mujya mwumva ukuntu akora ibiganiro, ni umuntu ubona ko afite le souci yo guhitamo amagambo, kwitonda, agahitamo amagambo, akajya mbese amezura ibyo avuga n'iki byose etc. Ndetse n'umutumirwa akamurokadira, umutumirwa ashatse kugira ntatandukira avuga nk'ikintu ariko aho ngaho etc. mwabizi. Noneho hano à l'extrême droite navuga ko hari ibyo nakwita ibitutsi no kwandagaza no ese amakonori kwa kuvuga n'importe quoi, nta rutangira. Iyo ni extreme yo hirya. Urugero natanga ni nk'abijya byakangura cyangwa nk'iby'ubu bitwa cyangwa kwitwa rushyashya, abandi birwa bandagaza abantu agafata ikarama agahutura nk'agatukana akajya uti ibyo ngibyo, donc extreme zone. Hagati rero hari inoza. Iyi rero hari iyo continuum. Hano le billet d'humeur njyaho nyishyira twaho kari hagati ahangaha, urabyumva. Ntabwo biba ari politiquement correct, ariko nta nubwo nanone biba ari ugutukana. Nahita ko ari style irrévérencieux, ni ukuvuga mbese ni nka style, ni nko gushira isoni. Le style polémique sarcastique, ya indi ijomba, ugakoresha nk'amagambo ajombanya ariko atari ugutukana cyane, uretse ku batazi iyo style nibo bavuga ati yatukanye. Donc kubera ko kandi ntabwo bari ubushizi bw'isoni buri gratuit, ntabwo umuntu abikora kugira ngo ashire isoni gusa,
kongera kera par exemple nyandika muri journal imbaga ntabwo nafite nandikaga style bien d'humeur nandikaga politiquement correct ni choix ni choix mba nahisemo ngo kubera ko uba ukora ubushizi bw'isoni ari nk'igikoresho kugira ngo utange message runaka kubera ko wanyeganyeje bakavuga bati hariya buriya abantu bakarakara cyangwa bakajya ariko bakaza gusoma hariya noneho bakaba bati nubwo yanyegratinya ariko kandi hariya yaravuze ukuri urabyumva yongeye vidama ntabwo ushobora kwandika cyangwa kuvuga muri style nk'iyo ngiyo uri mu gitugu uri muri system y'igitugu kuko bahita inkiri ngibimbayeho nyine bahita bakumera nabi nk'ubwo murabona iki gitugu cy'abapadi na Imana barukokosi ba Nyamusatura n'abandagije tusa ari nta butegetsi bafite nta ngabo bafite nta DMI bafite imagine bari bafite ubu nayo kuba napfuye cyangwa ndi nko muri gereza urabyumva cyangwa banyirukanye nk'uko zigabira bya ku gakarito nyine banyirukanye n'abiriya bya Aimable Karasira ini style ukoresha ukeka nk'uko nabyibeshyaga ukeka kuri mu gihugu democratique ukeka ko nabo bantu wandika ubwira hari abantu bahunze bavuga ko ari abademokrate ko bashaka gukuraho igitugu ko donc hari ibintu byahindutse muri bo noneho ukirotuva par surprise tac ukavuti c'est pas possible urumva ariko ari kintu ntavuze muri ryatabaza ndajya mbwira bari abantu bo mu Rwanda ngo badutabare bamenye ko twebwe nubwo igitugu cyari kiruta icyaha ariko twebwe dusufura kabiri double pourquoi ko twebwe buriya mwabonye nka kuriya donc twebwe twafashe risque twoga magari urumva koga magazi muri iriya nyanja ya Mediterane bamwe pfiramo twe turahuka tugera hano duhunga igitugu naelewa duhunga igitugu abyumva noneho wagera hano urutse nyine bya bindi byo koga n'iki byose ubise ubwenge kugiye bagahita ukumva nka padiri avuze ngo Sylvestre ngo ntatinya Kayibanda ngo ntatinya Twagiramungu ngo ntatinya ngo nanjye ngo padiri ngo ntanatinya ngo yera ngo n'inkotanyi kandi ngo arizo ngo zimuhemba harimo na contradiction ngo inkotanyi ziramemba ariko ngo ndanazitu ngo ndazi voilà donc iro trouva ugomba gutinya abantu kandi uri mu Bubiligi mu gihugu démocratique c'est pas possible njyare nkiba mu Rwanda nabaga ndoblige gutinya nyumba kumi kuva kera no kuvuga ko no kuvuga by'Imana byose nabibayemo gutinya nyumba kumi gutinya gitifu gutinya isibo gutinya préfet gutinya bourgmestre gutinya lieutenant gutinya jida gutinya umuturanyi gutinya ugomba gutinya president ugomba gutinya député ugomba gutinya abantu bose gutinya naso ukamutinya ugatinya kugeza ubwo ibyo byose bikuremerera ibyo byitinya ukiruka ukajya kwinaga muri Mediterane ukagerageza kuza inanga ibyo bintu atari grave bien d'humeur rero niyo ngiyo abantu yagezeho ntibayumve ntibumve iyo style ntibumve wenda n'amagambo nakoresha mu Gifaransa mbasabye imbabazi niba byarabakoresheje ntabwo ari njye wabishatse urabyumva ntabwo ari njye wabishatse ubundi
ziriya texte nandika si ubwa mbere nyine nabwiye nzandika ariko ntabwo mwabonye bigeze bikora beze nk'uku nguku mbese ntibyayikoze cyane kwa bikoze beze kubera iki kuko nyir'ubwite wundi navuzeho muri titre gusa n'andi mafraze abiri we niwe washatse kubidifuza noneho ya texte nanandikiye une audience de niche audience yumva iyo style yumva icyo gifaransa yo noneho irasaswa igera no mu bandi igera mbona abo ba Mukanyiko Sylvie yanditse kuri noza ngo iki gifaransa ibintu by'ifaransa kuko nyine muri bene ibyo muri bene iyo mediocrité ubwo ndabigarukaho kuvuga ururimi rw'amahanga nabyo biba icyaha donc twari turi muri mondialisation ho abantu bavuga indimi zose kugira ngo bagerageze kwintegra muri mondialisation ariko muri système ya médiocrité des élites iyo wanditse mu rurimi rw'amahanga ubwo biba icyaha yavuze ngo ibintu bifaransa ngo bintera ngo iseseme ngo bintera umutwe ngo kuko ngo cyera niga ngo muri niba ari ape uriga muri ape ngo iki gifaransa nk'iki ngo bakigishaka ngo ndimo kuderanja ngo nabona ngo nigeze nkimenya ngo nyiga urabyumva ubwo rero iyi texte yageze mu ntoki z'aba ngabo bikozwe na Padiri Nahimana pourquoi bon nzi impamvu ariko icya mbere mbabwira byarantangaje cyane bwari bwa mbere nabona umuntu w'umunyapolitiki perezida wo mu buhungiro guverinoma yo mu buhungiro ufite n'amashyaka n'iki uvuga ko ashaka iriya ntebe ya perezidanse mu gihugu cy'u Rwanda afata texte itamuvuga neza itamushyira mu ntebe y'icyubahiro we akaba ari we ufata initiative yo kuyidifuza aho bati dore barimo baramvuga n'abati mu bireba cyane cyane ko ibyo muvuga ntabwo ari ko navuga ko afite muri texte navuga ko afite folie de grandeur yavuze ko cyari igitutsi gikomeye cyane nyamara kandi akora ibingira difuza nk'ibi kuko bigaragara ko nta strategie irimo de communication ku muntu w'umuyobozi udifuza ibintu bimuvuga nabi impamvu babikora nuko gusa bimuvuga ko bene aba bafite folie de grandeur icyo abashaka ni ukuvuga niyo baba bamuvuga nabi niyo baba bamutuka niyo bagira gute apfa kuba avugwa urabyumva nicyo yabikoreye nta kintu kuko mbere y'uko padiri uyu buke ijoro ryabanjirije aho akora kino kiganiro cyo kuntuka nyine kuri iyi nyandiko yari yakoze ikindi kiganiro nabwo nari natangajwe no kubona Padiri Nahimana yafashe iminota 3 yose afata iminota 3 ashyiramo iki audio yicaye gutya y'umuntu wari urimo amutuka amwandagaza urabyumva iyo audio nayo uwo muntu ubwo yari yacijeho nguri groupe WhatsApp runaka hari ibintu confidentiel ikina hagati y'abantu padiri mugezeho we ahita yidifuza aho umuntu nyine umuntu bavuga ko atuye mu Faransa aho atuye avuga ati uwo Padiri Nahimana ni umuntu w'umusazi ati ni umuntu ati yari yarinjiye ngo ikigore ngo kubera ubushenzi bwe kiza kumunaga hanze ngo nuko ngo ageze hanze ngo abantu isabirizi kuko nta nimbura mukoro nta kinakora ngo akajya asabiriza ubundi ngo akesikoroka abantu
noneho ukanafata na twa dufaranga tw'umufaransa bita RMI dufasha abantu bakene, ati ni umuntu kandi w'igisambo cy'ingufu, ati igihe cyose aba ari gukebaguzwa nk'igisambo, amusebya n'ibindi byinshi cyane. Padiri abishyiraho iminota 3 birahita. Ntiyatekereza yuko abantu bumva ibyo, kuko abantu bose si ibicucu, abantu bumva ibyo bivugwa n'umuntu wo mu Faransa n'iki byose, bashaka kuba ati wenda arabeshya ariko harimo ibiri byo. Reka ibyo ntiyabitekereje, avuga ati ubwo bamvuga gusa, bamvuga nyine la folie des grandeurs. Murabyumva? Ibi kandi rero abantu nyine bakurikira ibiganiro bya padiri, abonye muri za commentaire zose, nta n'umwe umubwira ati ahangaha uri kwisebya padiri uri kujya gute, reka da bavuga ati umupadiri wacu uzaba perezida, ni byiza kuba Kagame yapfuye, bagiye gute. L'éloge de la médiocrité. Urumva? L'éloge de la médiocrité. Yayindi mvuga hariya. Nonese nk'abantu bareba umulideri wabo yiridikiriza kuriya, ntibamwinterpole. Hari abantu des grands intellectuels biki byose bari hano hirya hano, n'abandi batari intellectuels sont des élites, abanthropreneuses bari Buraya ba hirya no hino, za Mozambique no mu Rwanda. Ubwo abo bantu wabita guturetse kubita ko bari mediocre. Uretse kubita padiri ni nawe yamboneye, kuko traduction y'ijambo kone ntaryo nabonye mu Kinyarwanda, yavuze ngo ni amadebe, ngo bivuga amadebe. Abantu nk'abo babona umuntu yitwa gutya ari perezida, ntibamuhwiture cyangwa bavuge bati natwe uradusebya. Ubwo hari ikindi bari cyo uretse amadebe. Abyumva. Nos élites, ubundi iriya texte nanditse bako les élites post-révolutionnaires b'Abanyarwanda ari médiocre, ko turi des cons, des médiocres. Irimo ibice bibiri, icya mbere kiri muri iyo titre nyine mvuga ko turi mediocre. Noneho nkanagerageza gusesengura ukuntu twabaye mediocre, amavu n'amavuko yabyo, aribyo nita la jeunesse de la médiocrité rwandaise. Ikinza kivuga utaha. Ariko uyu munsi turebe hamwe, kuko abantu bose barasakuje ngo twise amadebe twese, ngo na padiri ngo twise amadebe twese, ngo uretse we wenyine. Iyi reaction nayo ikerekana ubudebe nyine justement, kuko nta namwe nabonye bavuga bati yavuze ko turi amadebe, nyamara kandi ntabwo turi amadebe, dore impamvu tutari amadebe, two turi intyoza, turi abantu mature, politiquement mature, dore ibyo twakoze, dore guhera muri 59, dore ntabwo turi amadebe. Nta n'umwe, ahubwo bose argument yabo bantuka bajya gute bavuga ngo yavuze ko turi amadebe, ngo yikuramo, ngo yigira ngo ari we wenyine ngo utari debe. Okay, suppose ko nanjye ndi debe, kandi biranashoboka ko nyine ndi debe, ari probabilité nyinshi ko ndiryo, kuko nanjye nabumbwe muri iryo bumba mwabumbwemo n'imyaka 60 ishize. Ntabwo ndi ikimanuka. None se niba ndi debe, afite ibyo bivuga ko gusa muri yo groupe yanyu y'amadebe hiyongeye irindi debe rimwe ryitwa Sylvestre. Ariko ntibivanye ko muguma kuba amadebe, nuko gusa hiyongeye irindi debe. Ubwo si ubwo muri byongera argument.
iyo ni argument kweli. Iyo argument rero iranforsa ibyo nanditse ko muri amaderi, ko muri des élites médiocres, ko muri des élites connes, ko muri des élites idiotes. Abyumva none se mutari des élites médiocres, mukaba mumaze amezi 6 buri mugoroba mwirasambura mugeze ku 60 mukurikira umuntu umwe gusa, umwe escroc politique, businessman de la politique spectacle, uvuga ikintu kimwe gusa buri mugoroba avuga ko Kagame yapfuye. Suppose yuko wenda Kagame koko yapfuye, ntabwo uyu byumvise rimwe niwe biguhagije, yumvise rimwe ko umuntu yapfuye bigusaba kumara amezi 6 toutes affaires cessantes, ibintu byose nta bindi bikivugwa, nta bindi bigikorwa, nta muntu ugitekereza, mwese muri branche comme des robots kuri ibyo bintu. None se niba mumeze mutyo ari mwebwe abaturage bateza amakiriro, ubwo hari yindi vocabulaire mufite yo kwikarifia uretse médiocrité, uretse ubudebe. Ubuse muri imyaka 26 nyuma ya revolution ubundi yagombaga kubemancipa, kwemancipa abahutu bari barenganye, bacakara tusa, kemancipa abatutsi ba rubanda rwa giseseka, igatransforma igihugu hakavamo des élites matures politiquement, patriote bakunda igihugu, bakunda abaturage babo. Iyo revolution ngiyo nyuma y'imyaka 60 mukaba mukurikira umuntu nkuriya, mutari mwashobora guhitamo abalideri bazima ngo mubakurikire, mwarababuze bemerisha. Société nk'iyo umuntu avuze ko ari une société conne, ari une société médiocre, ari société y'amadebe, ubwo babeshye. Mwakoze revolution muri 59, muri 73 hatarashira imyaka 10 n'ingahe, bamuhiritse abayikoze, abitwa ngo bakoze revolution, muba murabapogromye, murabica, muramasakra, nta mbunda bafite, ngo mukoze kudeta, nta mbunda bafite, abasitwaye ari abantu baba civil, mutabaciriye imanza muramasakra. Siko byageze. Muri manipulé par abaristocrate ba régime ya kera, justement mwamwitwa ngo yari umwami révolutionnaire, bigira umwami binuza wano kwa Mobutu, nuza Bisengimana n'abandi baba atari n'abanyarwanda ba Micombero, voilà. Kubera ko nta maturité politique mwari mufite, kuko iyo revolution nta kintu yabazaniye, kubera ko mwari médiocre, mwari con, mwari amadebe. Bitamukira inzigo, iyo nzigo iravutse hagati y'abahutu mu Nduga n'abahutu basosiyo mu Bukiga n'abashimye basimbize, mumera mutyo.
igeze muri 1994 kubera ko haza abantu b'abanalphabete bandi batazi gusoma no kwandika bakuriye mu bintu bya nyakibara bagafata za Kalashnikov baragira n'abagira gutetusa babinjiramo barabacengera barabamanipira bababwira ubugambo babwira abatutsi ko baje kubasova babwira abahutu ko bo mu nduga yuko baje kubakiza abakiga babwira abakiga yuko banyanduga simbizi kubera ko muri immature des élites médiocres kintu mwakoze niki mwakoze ibiki isi yose bareba kamera zimeze gutya mwafashe abaturage banyu bababije za Minerval abari muri zone yitwaga ngo niba ari ngo Habyarimana abahutu abatutsi n'amoko biki bakaramira abatutsi bahimbaza hutu power ibindi bahindi bitera abatutsi ibintu bitanasobanutse ibintu nk'ibyo kandi ngo intambara ngo ni hagati y'abahutu n'abatutsi bikivaga banuza ba Leo Mugesera bahinduje amoko bakavuga ngo bakize mu Nyabarongo akavuyo mufata abaturage ubwo muri zone iyo yitwaga Habyarimana udukecuru udusaza utubebe utuki byose mukakata imitwe strategie politique wayibabaza yo kwica umusaza w'imyaka 90 meme mu ntambara y'amoko uwo musaza bamenasande umubebe bamenasande umufatiso mu nda bamenasande none c'est des élites zica sans stratégie zikadetruiza abaturage bazo muri zone zikontrola kuko ubwo zone nayo ikontrolwa n'abitwa ngo ni inkotanyi ngo nabo bose tetutsi ngo abakada bavuye mu Rwanda babasanga n'iki byose barimo amasakuru dukecuru tw'uduhutu iki byose utwanda bakarasambura mu mastade bakateramo amagrenade simbizi sans aucune stratégie kuko ubu ntayo mwavuga nta mwavuga kuko mu gifaransa bavuga ngo la fin justifie les moyens ibyagezweho nyuma y'ibyo mwakoze byerekanye ko byari debile ibyo mwakoze kuko ubu nta muntu n'umwe yaba muto yaba umututsi uri heureux mbese uri mu mutekano mu munezero mu cyose mwadetruije igihugu mudetruiza abaturage batazi ibyo muri byanyu nta kindi basabwa uretse kwihingira no kwiyorora inka zabo none se abantu bakoze ibyo devant les caméras du monde entier isi yose bare ubu muzi mbese ku isi iyo mwirirwa muvuga ngo abanyarwanda ngo turaduhangange ngo abanizahirwa ngo ni ibicucu ngo abarundi ni ibigoryi ngo les Africains de l'Est ibigoryi mukeka ko abaturage nako abanyamahanga bababona bate mukeka ko bababona bakavuga ati biriya bintu bari abantu bakoze byo kwiyotodetruiza ni byerekana maturité politique yabo cyangwa bavuga ko muri ko cyangwa bavuga ko muri mediocre cyangwa bavuga yuko muri amadebe ko muri stupid nimumbwire vraiment nimumbwire icyo bavuga bavuga iki urabyumva none nyuma y'ibyo byose nta somo byabahaye ba bantu b'abapopuliste muribuka nyine mu by'amashyaka tujagata abapopuliste aribo bafite ijambo nyine kuzageza ubwo kubera abapopuliste bamobilije kugeza ubwo interahamwe les analphabètes aribo bafata le contrôle y'igihugu ingegera za soldateske z'inkotanyi n'abakada abashenzi bafagira ubwo bafata contrôle y'igihugu les élites muratebera munsi
abyumva. Nyuma y'ibyo byose mu myaka 26 isomo byatanze niki? Nuko ubu ngubu tugikurikira abantu nk'abandi nk'aba Thomas Nahimana, ba Rukokos, ba Nyamusatura wa genocidaire, banuza aba badagije byabo nyine murabizi. Sinshaka kubyinjiramo bavuga voilà. Icyo ninjiramo gusa nuko afite igitugu nakibonye ejo bundi mu banyamakuru muri Bridge Builders nyine uko narimo yiyobora ari manipulé nawe pare Nyamusatura n'uriya mugore wambaye ikanzu nyine tusa kabyumva. Nibo tugikurikira mbese nta experience twavanye muri biriya kuko turi mediocre con amadere idiot. Voilà. Ngiye gufata urugero gusa kuri Padiri Nahimana nyine kugira ndangiriza kuko ikinza nzasobanura utaha amavuna amavuko y'imediocrité. Uyu mupadiri naze mvuga nyine ukuntu igira padiri urakibyo bamubizi ariko ntibibabuza kuguma ko bamuteye ko muri mediocre muri tusa. Amaze imyaka 8 yarashinze ngo guverinoma y'umuhungiro. Nta muntu numwe muri mwe ujya umubaza atari gusa kuva washinga guverinoma y'umuhungiro kwirimo za ministeri ziba zishinzwe des affaires runaka, des affaires sociales, des affaires juridiques, des affaires de relations internationales, des affaires sociales. Izo ministeri delivering yazo nize mwakoze. Iyo mukoma amashyi muvuga ngo wa mukiroza commentaire 317 zo kuvuga ko ari akaga n'iki byose nta na rimwe mujya mumaza iyo bilan. Kubera iki? Kuko muri des élites médiocres, muri des élites kon muri amaderi. Abyumva agira gutya yigeze kuya gutya mubibona aravuga arazenguruka afata ibifaraga byanavuga ngo agiye kuyamamaza ngo Kagame yitwaza kugira ngo nyine kubeskroko yitwaza umuntu mu mama w'umujene ufite akabebe kugira ngo bibe sexy tusa muyori ibifaranga muri kabakaba muramurundira. Noneho yikoza hariya mu ndege yageze Nairobi yandika urupapuro ati bamuje kwija ati mwabibonye tumuri rero nyamuje kwija muhita muvuga ngo yango muje gushaka ntacyo ngo yarye ahita ya mafaranga arwe yabasuje ashyira inshore cyariya ipari murasamo ko kweki kuko muri amadere muri mediocre muri con. Twona nuriya mupadiri nginge ntabwo mugaya buriya yicara nk'ari kumwe na yabishoreke bye bari kumwe ka champagne muri bya faranga y'akabati ati kerizityo kawi kongera mwe muri ko umuntu uri rigoro padiri rigoro. Ahubwo ndajya muri excuse ho gato ari abantu mese navuze ngo abamure hose n'amadebe none paneseroma kuko naje kubona hari abajya ko abishi bajya kumureba abagiye kwisekera nyinde ko tekeza ko naje kira kiganiro cyo cya mbere nari mbonye cye anuka nyuma ndebe ibindi nkari makunuka nabagiye umujinya cyane yahagarika gato kunuka avuze nk'utundi tumumva nasetse ngibaza ukuntu zitsikasha ntabwo yashobora komediye ariko abandi bajyayo bacyaho za commentaire lojeho bo yo namadere naho abajya kwisekera kugira ngo tubyere tumanuke neza mumbare na je m'excuse ntago muri amadere kuko entertainment nabyo ni ngombwa rimwe na rimwe turi mu buhungiro dufite ibazo ariko rero politiko makamyo tuwe serieux nari nabona president wo mu buhungiro umuturage atuka kuko avuga ko namututse nyine muri ya nyandiko
kandi akavuga ko ndi n'umusazi niko yavuze nyine ngo ubwonko bwarashiriye. Iyi ni terime nshyashya yadukanye. Ufite muri guverinoma y'ubuhungiro perezida wayo, umuturage ufite n'ubwonko bwashiriye aragututse kuri ibyo bibaho. Citoyen ko nge nta shyaka ndimo, simpanganye nawe, nta organisation ndimo, voilà. Aragututse. Noneho yamara kugutuka we perezida ugahita ufata idarapo ry'igihugu ukarishyira inyuma, kwicara muri paredo doko ingoro yawe i Paris cyangwa Le Havre, ukambara cravate na costume, ukifatira ku gahanga wa muturage w'umusazi ukamutuka iminota 55 sans discontinuer. Urabyumva? Akamutuka iminota 55, akamwandagaza, akamwita imbwa, akamwita agacurama, akamwita ko nta pantaro agira, ko ari akagabo, ko ari umusizi, ko ngo urugo rwabo ingo zamunaniye, ubuzima bwe yaresheka ibintu birebire. Ari perezida idarapo rero. Noneho mwebwe mumukurikiye mukamukurikira muri 60 ko nabibonye mwageze kuri 30 muri ntuza, mugashyiraho za commentaire 317 zimushima nike, ntagire umubwira ati nyakubahwa perezida wacu, aho ngaho wibuke ko uwo muturage ukuri kwisebya ko uwo muturage we niyo wamutuka niyo wamusebya, ntabwo uri butakaza amababa menshi. Niwe kuko ufite ambition politique, uri perezida, ufite ambition ko perezida no mu Rwanda. Ntagire ubimubwira kubera iki ko vous êtes des élites médiocres. Ndabyumva muri amadebe, ahubwo mukamushima. Ndabyumva agahaguruka ati tugiye kwitanga, akajya kwikondera ati ubu tugiye kwitangaho ibitambo ngewe na Kansinge, tujura abazana abagore nyine kugira ngo babe sexy igihe cyose, sana bana bakazana n'utubebe tusa, ati tugiye kwitanga tugere gatuna twinjire n'amaguru, nibashaka baturase abantu bakika bakaba batifa yafata tugiye kwitanga pari. Nibwo nabumenye amafaranga bamyaye. Kubera ko vous êtes con, vous êtes des élites médiocres. Voilà, nicyo muri cyo. Uriya Nyamusatura yarahudutse. Ariyumva, General Nyamusatura. Haduka ikigaraza, ibyo yakoze mwabuze ntiyarishe, yavuze twabagaye ngo by force turabica tujya gutera bivuze tusa baje direva baranditse abantu bose, abasirikare bahoze mu gisirikare yayoboraga babikora barabitebanye. Araje ageze muri Afurika y'Epfo, mwese abadokiteri, abaenjeniyeri, abaki byose, abahoze ari ba genero nabo ba koloneli bize muri za academy militaire. Uriya nta n'abantu bize muri academy militaire, yize ariko dogo gusa wa Museveni tusa. Baki byose bahita baramanuka bishyura amabiye d'avion, baramanuka bajya hariya bifotozanya nawe, baravuga bati uyu ni uzaducyura. Urabyumva? L'éloge de la médiocrité. Barangije baramobiliza abahutu abatutsi biki byose muri za Mozambique, muri za Kibayori, bifurumba baramurundira, ahita aba millionnaire en dollars. Ababwira ngo azakora ingabo zaho ziri n'utwo yakoze nyine kugira ngo bashukishe twose twabaye massacre. Ibyo byose kubera ko vous êtes des élites médiocres et connes et idiotes. Kuko buriya yicaye muri cya kiburende cyaho bamurinze nyine, afite ngo ari na garde présidentielle nyine hariya yishura muri izo miliyoni nk'amaye,
waba yinywera agashapanye n'umugore yavuga ati kereko ati qu'est-ce sont con urabyumva yes none ibyo bavuga yewe yewe nafite byinshi ariko sinabivamo nyine ndangirize ahangaha ariko hari ikintu kamwe mugira ngo ndangirizeho ibintu biri modoko ibyo mbabwira ko turi ko dukurikira abantu nyine nyuma y'imyaka 60 twagomye ko turi emancipe abari tete dukurikira iyi nkuru ngiye kubabwira nyifite kubera ko yangezeho kandi ngewe uyu mupadisi ndahura nawe ahantu na hamwe simuzi niba byarangezeho nukuvuga ngo namwe benshi murabizi surtout abamwegera rezoze abanyacyanga gutusa abantu bamwegera guverinoma y'umwungiro uyu mupadiri mu mwaka washize yafashe ikintu imbunda abyumva ajya gutera abantu niba abatabizi ngiye kubibabwira wenda hari n'abatabizi kamera kugira ngo tujye tumenya abantu batuye perezida nyine wo mu buhungiro aho dushaka gusatura kuko najya mbabwira ko Hitler bingi bya demagoge mwabonye umudemagoge nk'uyu ntimukabikinisha ashobora kuba perezida mujya kumureba museka mutirira ateye urwenya mushobora turwageze hari mwamutoye Hitler ni kuriya nk'ubu mujya mubona padiri afite langage igaragaza nyine abademagoge populiste très dosé nk'iy'abarya ba Hitler bagiye bakoresha nkubona nk'uko ngavuga muri phrase imwe akavuga ati Sylvestre akorera inkotanyi n'inyenzi hano iki byose yangiza akavuga ati ntawe yubaha n'inkotanyi yirwa zisebya n'iki byose urumva la contradiction dans le même discours qu'on a dit ubibona ngo amubwira ati ibi byose ko twumva ari contradictoire reka da hakuna urumva nakuri ejo bundi yavuze kubera ko navuze iby'abahutu n'abatutsi nyine muri ya texte yanjye les élites hutu ko zikomportaga les élites hutu nzabigarukaho ahita avuga ngo nguzanye iby'amacakubiri ngo by'abahutu n'abatutsi ngo bose ngo bizanye uti kandi baze kubashyiraho ibyo yavugaga ku kiganiro cya nyuma yatanze ku ikondera hashize amezi arindwi bagiseho mu mwumve koko ikibazo cy'ironda koko ikibazo utututsi twifuje kukiganiraho ndetse ntago ari gusa tuzakiganiraho bikomeye muri uyu mwaka ndetse tukifuza ko hazaba wenda na colloque international n'abahuzamahanga abanyarwanda akaba batinyuka bakicarana bakaganira kuri icyo kibazo abahutu n'abatutsi bo mu Rwanda bafiki ese cyatangiye ryari cyatangiye gite ubu twakivuga dute muri makeya ntabwo tubitewe gusa n'ibyo Kabareba yavuze mu minsi ishize uretse ko ari urukoza so n'ibyo yavuze nyine birumvikana kandi biduha uburenganzira bwo kuba twafungura amaso tugahamagara n'abanyarwanda gufungura amaso bagatega amatwi ibyo yavuze bakumva n'uburemere bwabyo ariko nuko muri iyi myaka 7 tumaze muri politiki icyo kibazo twasanze ari ikibazo gikomeye kandi abantu badatinyuka kuvugaho badashaka no kuvugaho bipfuka mu maso kugira ngo batakibona kandi nyamara nicyo nyine ibibazo biriho mu Rwanda ariko benshi bavuga ko ikibazo cyo mu Rwanda atari cy'amoko ari cy'ubutegetsi uko n'ubundi buryo bwo kuvuga icyo kibazo nabwo wasesengura akavuga ngo ko ari ikibazo cy'ubutegetsi bishatse kuvuga iki mu by'ukuri nta nubwo bababeshya kubera ko ubutegetsi mu Rwanda nibwo bugenga byose ibyo kandi byatangiye kera none se padiri ni iki kitumye muri uyu mwanya muri iyi minsi muri uyu mwaka nyuma y'iyo myaka yose mumaze ni gitumye ubu ngubu mwumva mugomba kuzana icyo kibazo cyaho tututsi ni iki twakomeje gutanga ibitekerezo muri imyaka 7 twagerageje gukora ibikorwa birimo n'icyo kujya mu Rwanda kwiyamamaza tugarurirwa mu nzira tubuzwa uburenganzira neza bwo kwiyamamaza ndetse si ubwo kwiyamamaza gusa uburenganzira bwo kugera mu gihugu cyacu
ariko ntabwo ari ibyo gusa, twakomeje kureba ko igihugu cy'u Rwanda kiyobowe muri iki gihe, aho rwose bigaragara, ndetse hari abasaza baherutse kwandika inyandiko ndende barimo Jean Marie Ndagijimana, baravuga ngo ibiba mu Rwanda ubwoko buhari bw'ubutegetsi bwitwa apartheid. Ni ukuvuga ko ubutegetsi bupanze ku buryo bukorera uruhande rumwe, igice kimwe cy'abanyarwanda cyane cyane bo mu bwoko bw'abatutsi, abandi ni exclu, barihukanywe neza, nta burenganzira na bose bafite, abo nabo mu bwoko bw'abahutu, kandi tuzi ko ari bo benshi mu gihugu. None ibyo rero ntabwo twize imibare yoroheje, ntabwo ushobora gushaka igisubizo ikibazo kitabashijwe kandi ngo kibazwe neza uko gikwiye. Twize imibare nibura yoroheje, ntabwo rero dushobora kubona ibisubizo bya politiki mu Rwanda bireba ubukungu, bireba imibereho myiza y'abaturage, bireba umuco, tutabajije ikibazo nyakibazo gituma u Rwanda ruyobowe nk'uko ruyobowe muri iki gihe kandi nabi mu buryo bwa apartheid. Niho rero dusubira ku kibazo cyakutututse. Kuki abatutsi muri iki gihe bumva ko ibintu byose by'igihugu ari ibyabo? Kuki bumva u Rwanda ari urwabo abandi ari inyangarwanda? Kuki abahutu ari les citoyens de seconde zone nk'uko abafaransa babivuga? Ariko ibyo ntawe bivuze. Ikibazo kubivuga niko babayeho, niko tubayeho. Mu ntangiriro wagize uti twese dufite uko twagiye tubibamo, uyu mwana w'umukobwa araza kubaganiriza wenda uko yabibayemo, nanjye ndaza kubabwira ibyo nabayemo, na Shasta aravuga ibyo yabayemo. Kuko yari yagiye hariya kwikondera hagurukanye ngo na guverinoma ye bagiye byahagurukije no kuvuga ngo ikibazo cy'abahutu n'abatutsi, mwumva ibintu yavugaga, ariko kubera demagogie na populisme agahita avuga ati uvuze iby'abahutu n'abatutsi ati abashaka amacakubiri, noneho bigacabiranya gutyo abantu bakagira bakabati padiri wacu tusaba. Ibi rero Hitler yarabikoze. Burya Hitler yageze ku butegetsi yatowe, hari abatabizi nk'abakiri batoya. Hitler yaratowe, urabyumva? Kandi nawe ntabwo yahishaga ibintu nk'ibi by'uko ari fasciste, nk'uyu anyita agacurama. Mubona ko iyo yavuze ngo agacurama muri systeme ya padiri y'igitugu cya fascisme, yavuze ngo agacurama kubera ko uvuga ko ndi umutsi, ngo sinzi guhitamo ngo menye icyo ndicyo, ngo ni agacurama kaba kwisaga simba, donc akakudezumaniza deja. Ubwi etape kujyaho nuko kujenoside, kuko iyo utema agacurama nta, cyangwa utema inzoka, cyangwa utema inyenzi, cyangwa utema, uzi ko abahutu nabo abatutsi bita ngo ni impyisi, ngo ni ingurube. Iyo utema ingurube ntabwo wumva ufite romo, wabanje kudezumaniza umuntu kuko yari ingurube ugatema. C'est une rhétorique génocidaire. Urumva? Donc akaba ari muri ibyo, ntihagire umuntu umubwira muri za commentaire ati aho ngaho urenze umurongo wenda utukoraho gakeya, bakaba ati ye mwumvishe sha ibintu ibyo. Les élites médiocres mukamubwira gutyo, urabyumva? Bene aho ngaba bari abantu très dangereux. Ubu rero reka mbabwire, donc ntacyo baba bayisha bakora ibintu kandi mukabimenya, ariko mukahita muvuga ati ubwatuvuge mbese mukajya mwica kuzageza igihe agere hariya bafa akabafata. Ejo bundi padiri nyine yakoze atakame arme umwaka ushize, ibi dosiye iri muri polisi mu Bufaransa, sinzi aho bigeze, muzaje kubireba byagenze bite. Nayo Maruriya kwa kunda agenda nyine ajya gusaba za fundraising z'ubujura, z'ubisco, by'ubusambo, ajya kwikondera kuvuga ibigambo, aba yideplace igihe cyose. Hari umugore ngo yari yarinjiye ufite abana, niba ari abe yabyaye kuri seti cyangwa niba ari abundi muntu simbizi, yarinjiye aho ngaho. Noneho rimwe muri izo ngendo ze ngo hari umugabo w'umunyarwanda nawe utuye aho ngaho mu Bufaransa, akajya ajya gusambanya uwo mugore kwa. Ibi bisanzwe byo abaturanyi babyara n'abana base uwo mugani sinjye wibye. Ajya gusambanya uwo mugore ku mbese amusigara ku. None ababyani by'abanyarwanda muzi ko umunyarwanda ntazakubwira ikintu cyiza, ariko bagusambanyije umugore ntubura bikubwira.
mediocrité rwandaise barabikubwira kugira ngo nyine sinzi impamvu babona babikubwira kwa wibaza impamvu ariko barabimubwiye. Haje umuntu ngo numugira neza mu gati kanaka agusambagiza umugore. Padiri ubwo aba ateruye ikibunda agiye mu rugo rwa wa mugabo kuko yarengwa namuzi. Arasona baramukingurira. Noneho padiri asanga muri urwo rugo hari abana, uwo mugabo ntiyari ahari. Ibi nawe umugabo afite umugore ko afite abana byo afite abana. Ahita asora rwa rubunda abwira abana ati arabatunga ati mubwire so yuko nakomeza kunsambanyiza umugore ati ko nzamurasa. Arabyumva mbo ko nyine murumva traumatisme y'abana ko aragenda urubunda rusubiza mu gikota aragenda. Wa mugabo hazatahira asanga ngo muri uko byagenze ahita yerukira kuri polisi. Atari umuntu waje wanyamenasa abana atabana bagiye bitewe ubwo. Polisi hagurutse ba antiterroriste ko imbunda murabyumva mu Faransa menace à main armée. Ko bimeze. Bambaye bya bindi mwabonye bari bari kumwe na Rusesabagina byabihanyazwe bimeze nka za Robocop nyine ukuntu bimeze. Nabo niko byabafara baba debartse kwa muri rwago rwa mugore ucumbikiye padiri. Padiri babonye baramuza bati wagiye kumenasa n'iki byose aratrambura avuga ati cyo kora narabikoze koko atari ko ntago ari imbunda yavure ati ni imbunda itariyo neza. Batitwereka barakiberetse koko barebye asanga ni bene za mbunda grandeur nature koko ureba ukajya ni imbunda zari abahungu b'abarabu n'abarume b'amabandi bakunda gukoresha baburaka za pharmacie za superete ibintu nk'ibyo za ubucuruzi bwa nijoro. Noneho basaka inzu yose kugira ngo bafate umuntu ukoresha ikinisho wenda yaba afite n'imbunda yavure barasaka inzu baritura hasi. Barangije bamukoma amapingo baba bati kamemu nubwo ari igikinisho ariko ibi ngibi se grave ati tugomba kujya gukora dossier bagiye kumwiterura bamujyana kuri polisi. Batarasohoka rero byabera akaga. Wa mudamu yari yarinjiye umva ntiyari yamubwiye ko yagiye kumenasa inshorekeye ibintu nk'ibyo. Arabwira abapolisi ati ahita afata twenda twa padiri ashyire mu kavarizi anagare hanze abwira ati uyu muntu wenda imbunda sinzi niba nayikoresha ibintu by'ubujura bundi nijoro ati ibyo busimbe ati ndumiwe ati ntazangarukira anga ati mumujyane rimwe. Arabyumva nguwo umuntu utuyobora mu buhungiro wandikaho kartikire gato abantu bose bakakumera nabi. Nguwo umuntu twebwe les élites médiocres twahisemo ngo arabyumva. Cyokora nari kuvuga byinshi ariko ndabona nanone natinze reka ngarukira aha ngaha. Ubutaha ikiganiro nzakora nzabwira amavu n'amavuko y'ubu budebe bwacu. Wenda niba hari ibyo nari nibagiwe nabo kuva umunsi nabwo nzabigarukaho gakeya. Ubwo rero najya mbararikiye nyine icyo kiganiro mbasezereho. Ubundi numvaga nashaka kubaha yabize uko muri amadebe cyane ariko ibyaye ikibazo irakirigata ibavukamo nta kundi barakabaho nawe utaha.